ariko hari hashize kabisa hafi nk'imyaka 8 ariko umenye ngo nihandi nari nageze muri désespoir hahandi nari ngeza no kuvuga ngo n'Imana ishobora kubitabaho ngo niki cyagufashaga icyo gihe mu bihe byawe by'icyo gihe cy'umwijima niki cyagufashaga ku niho hari nakubye ngo nafashe konje cyagiye ufata konje nafa ufite ngewe nageza aha uzi n'icuti wazibwiraga cyangwa abantu rega bagira ibibazo icyo gihe se uravuga bati sinkeneye ko nabantu babimenya mu magambo makeya no mu busanzwe nta magambo menshi nabaga mfite nagiraga nta n'icuti nyinshi nagiraga byari byanje ninge wabyisangizaga ngewe ubwanje nta muntu wundi nigeraga mbigana nakubye ati byageza mvuga ati yabaye mama yarahari niwe nabibyira nuvuga ngo nta muntu numwe nabiganirizaga ninge wari ubifite reka nkwereke urabona hari hano ni mukuru wanjye nahamagaye ndambira ngo ndashaka kuruhuka wamfasha nkaza n'abana ayo mezi nahamaze ntago yigeze amenya Niya nakubaza tese Oya ntago yigeze ko ntago yarazi ikinzanye byungiye ninge wari urushye muri nge ntago yigeze amenya icyanzanye ngo nikiye ni giki naraje gusa ndaruka arabimfashamo cyane akajya nabana kabasohora mbona umwanya kabisa wo kuruhuka umenye ko icyo kintu uzi ko yakinkoreye nkumva ankore ikintu gitangaje cyane nshaka impano ndamwereza ntiyamenya ngo ni impano muhaye ni iki warabimenyera hangaha se Yego rakangwa tuzaza kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza niba utaryohewe mu buzima bwawe niba hari bitagenda ndagukomeza ndakubwira yuko mu buzima tubamo nibwo buzima niko bigenda hari biba ari byiza hari n'igihe biduhinduka bikaba bibi kandi niko bigenda ntabwo ari ibintu navuga ngo ni inkuru mbarirano n'ubuzima bwa muntu nibyo ducamo nkeka ko buri muntu afite urugero rw'ibyo yanyuzemo bibi ikindi cyakagira ibihe byiza none nangana ushaka kuba utari mu bihe byiza ariko komera umve yuko mbere ari heza kubera Imana ndacyari mu karere ka Rubavu ndi kumwe n'uyu munyarwanda kazi mubona turi kumwe none nangaha nifuza yuko abanza kutwibwira abanza kubibwira ubundi twinjire mu kiganiro ikazi urakoze cyane Sabe Meze neza se? Ni sawa. Biragenda? Yego. Okay. Banza twibwire noneho. Amazina yanjye banyita Uwimana Florence ariko nkagira kandi Caserno bajya bita Mami. Mami. Yego. Wambwiye ngo ntabwo ari Mami. Ntabwo ari Mami. Mami. Ni Mami. Yego. Uri muntu ki mu buzima usanzwe hano mu mujyi wa Rubavu? Ndumo mama. Ushatse ufite urugo ufite umutware n'abana ubundi mu buzima busanzwe wenda kubijyanye n'akazi ne utuno duke duke two bucuruzi inkora no gushakisha no gushakisha yego biragenda biragenda bavuze ibintu ni sawa sava kabisa umutekano ni sawa umutekano ni sawa cyane iyo turi Kigali rero byo twumva urumva yewe hano mumeze neza nta kibazo oya hano twe tumeze neza yego ni sawa cyane twavuganye ho kuri WhatsApp mbere yuko nza inahangaha ndakubwira nti rimwe ninza mu karere ka Rubavu nimbasura yego nzakubwira tuganire wambwiye ko hari byo ushaka gusangiza abantu by'umwe ariko dushingiye kubyo tubona muri societe abantu benshi bahura n'ikibazo cya depression agahinda gakabije cyangwa se agahinda kamara igihe kinini sinzi ukuntu umuntu yabyita mu Kinyarwanda neza ariko ubundi ni depression niko benshi tuyivuga cyangwa se tuyizi ariko ugiye muri m'imbere ukashaka kuyisesengura birenze kuvuga depression gusa kuko n'uburwayi bunini cyane buri mu byiciro bitandukanye nanone wifuje ko wagira icyo biganiriza abanyarwanda muri bwa buryo kugira ngo twigishanye dusangire ubumenyi dusangire ibitekerezo mwanjye ndavuga nti kuki se umuntu ataguha umwanya nibyo ngibyo tujye kuganiraho yego urakoze reka mbanze mbashimire cyane ubundi iyo turi kubumva bawumva sabe ukakurikira Isimbi ibintu bigari cyane Ariko ni nabigari. Umuntu agatangira ko nibyo koko ni bigari. Ubwo ndi gushaka kuvuga mu buryo umuntu abibona mukavuga ati wenda umuntu akagenda areba n'ibiganiro mugenda mukoresha
ukumva nyine ukabona ibyo turi kuvuga abantu bafite ama depression umuntu akaba ari kuri kamera kanari ukabona umubabara abantu bafite ukibuka nawe aho wanyuze ko nawe hari aho wanyuze nyine ubona umuntu hari igihe umuntu atanga temonyesha ukavuga ati hano narahanyuze kandi ngewe narakize uhareba rero ukuntu isimbu angana ukavuga ati nzagera gute kuri Sabe ariko reka mbanze ngushimire cyane urumva utega amatwi abantu ya nishimiye ukuntu gusa nakwandikiye habaho iyo communication turavugana turavugana nge narabyishimiye cyane Imana ishimwe yego bya bindi umuntu abona kuri kamera aho habaye abantu ikaze ariko nasinze manza hari ari bwo buzima ubwo kumva abantu no kubatega amatwi nibyo tubamogoza yego rero narabyishimiye cyane ni n'umurongo nyine wambwiye ko ushaka nawe kugira icyo bivugaho kubera yuko wamaze kubona ko ari ikibazo kinini ushingiye ku byo wanyuzemo yego nshingiye ku byo nanyuzemo ahanini buriya icyo naje gusanga wenda ubu ngubu n'abantu benshi bababaye cyane gishingiye ku kutamenya kuko nanjye aho nanyuze harangora harandemerera ngera no muri aho hantu ha depression nubwo ngewe nabimenye nyuma ko ari depression narayivuyemo ariko aho ngaho nanyuze icyaje kunkiza nuko hari ukutamenya nari mfite ukutamenya kwa mbere ni handi tujya twibwira Sabe kuko akenshi usanga icyo twita depression tuvuga ko giterwa n'ibibazo ibibazo byinshi umuntu anyuramo amateka mabi ibyo gukasanga ngo bitere ibikomere bitere ya depression ariko nge naje gusanga buriya ikibazo si ibibazo tunyuramo ahubwo ikibazo n'uburyo tubinyuramo oya n'umuntu ubwe ku giti cye ubudafite capacity yo kumanaginga ibibazo kuko ibibazo byo rwose bihoraho biriho uko ubuzima buhindutse yabitewe n'abantu uhura nabo hari ibyo uhura nabyo utateganyije ariko iyo muri wowe ufite capacity yo kumanaginga ibibazo nta depression wabamo aho rero niho nasanze abantu benshi cyane kubera kutagira iyo capacity muri bo yo kumenya kumanaginga ibibazo nibyo bitera abantu baguma mu mubabaro none ukanasanga n'ibisubizo dushaka gushakira umubabaro wenda ukavuga ati n'urugero ndareka mfata urugo mu rugo ukavuga ati ukubitse mugizemo umubabaro ukavuga ati kugira ngo nkiru no mubabaro reka mve mu rugo ariko iyo uvuyemo ujyana n'umubabaro wawe muri wowe nuvuga ngo igisubizo ntabwo ari kuvamo niyo hari rero ngewe icyaje kumfasha nuko kumenya ko icy'abantu babuze ni capacity muri bo yo kuba bamanaginga ibyo bibazo icyaje gutuma rero noneho nsa no kusanga cyakindi kituma abantu batagira capacity muri bo yo kumanaginga bya bibazo bituruka muri systeme educative Sabe twese navuga ngo twakuriyemo reka wenda nguhe urugero rw'uburyo ubundi umuntu yakagombye kurerwa ari umuntu w'Imana ejo bundi numvise avuga ngo ibintu byose abantu bamaze kubyexplora donc bamaze kugenda babivumburaho ariko umuntu niwe batari bavumbura rero tufate muri systeme educative umuntu iyo umubebe avutse Sabe uruhinja ubundi ruba rwifitemo ibintu byose ibintu byose oya ibintu byose birusaba ko ingingo zarwo rukora zikora reka ntanguru iyo umubebe avutse muri we kugenda biba bimurimo kurya biba bimurimo kuzareba byose biba bimurimo ariko kugira ngo bitangire kubaho aratozwa niho handi usanga wamuhaye akabere cyangwa se atangiye guhagarara dede araguye urongeramo agaki kugira ngo amenyere kugenda rero ikibazo twagiye tugira muri uko gutozwa hari ibintu bimwe tutigeze dutozwa byo mu mukumubiri wacu kandi ibyo ngibyo tutatojwe tutagiriyeho ubumenyi nibyo mu by'ukuri bijya biba intandaro yo kugira ngo ibibazo duhura nabyo bituviremo ibikomere tubure uburyo bwo kubimanaginga nk'ubu ngubu reka mfata urugendo wenda hano inyuma iyo ubonye donc
dufite amaso umumaro wayo no kureba dufite umuntu umumaro no kurya amaguru aragenda ariko dufate nk'urugero ntabwo abantu bigeze batozwa umuntu atoze kuvuga ngo umumaro w'igitsina nuwuhe n'urugero ntanze ibyo ngibyo twabirenzeho banze kubona nta n'umuntu ukeneye no kubivuga sibyo ubwo ni hani ntangiriye kuri hani inyuma na buriya igitsina ni urugingo nk'izindi zose kandi urugingo narwo rwakagombye gutozwa umuntu akamenya ngo igitsina gifite uwuhe mumaro ariko kubera ko aho hantu hatigeze hatozwa ndakubwiye ngo uyu munsi sabe aba papa bakuru umuntu mukuru ari kubaho igitsina kikamugenga kikamuyobora kandi kigakomeretsa abo agimuyoboyemo cyane agasenya ibintu byinshi cyane kubera ko adafite ubumenyi kuki atigeze atozwa kuri icyo kintu ngo bikuriremo psikoloji byakire n'umubira utoze ko ugomba kwakira utoze amenya n'umumaro wacyo buri kintu cyose dufate nk'urugero wenda umuntu akurya iyo uriye ukarenza urugero uhura n'ibibazo uratura ubwangati ubura amahoro buri kintu cyose rero iyo ugikoresheje ikintu kidahuye n'umumaro wacyo nicyo cyakagombye gukora kiza kigasenya umuntu kikagusenya ubwawe kandi rimwe na rimwe ukagikoresha witwa kuri kwinezeza wenda ushaka kunezera ariko nyamara uri kwica reka ngende noneho imbere ho aho tutigeze tumenya dufata intekerezo z'umuntu sabe buri intekerezo ni ubutunzi bukomeye cyane imana yaturemanye ubundi mukuntu tubona igiti tukabona imbuto zacyo imikorere ya muntu isobanura imitekerereze ye ibyo umuntu akora ibikorwa umuntu akora ntabwo biri kure ibyo atekereza ni ingaruka z'intekerezo ze ariko ntabwo twigeze dutozwa uburyo intekerezo umuntu azikoresha njye ntabwo n'uburyo agomba kuziyobora yego uburyo zakagombye kuyoborwa uburyo zakagombye gukora ni ukuvuga ngo nimba ufashe imbuto ukayisiba mu butaka ikazera mu muntu nawe buriye icyo asarura produit imuvamo nihura n'intekerezo ze abantu rero bafite gutekereza kubi bitewe n'iki navuga ngo na ya sisteme y'imyubakire y'isuku nimeze aho twisanze twese ngo ariko tutarigeze tugira ubumenyi ku bijyanye n'uko twakagombye gukoresha intekerezo zacu noneho ikindi kintu nanone naje gusanga cyo kutamenya kitujyana kituma nyine umuntu ahura n'ibyo bibazo bihura n'iyo mitekerezo yako n'ukwemera dufite iyo umuntu yakubititse handi yakubititse uravuga ati reka mpungire hehe mu rusengero ukagenda mu rusengero ugasenga kweri buriya n'inyigisho zonyine noneho z'amadini nazo ubwanjye njya mvuga ngo ni intandaro cyangwa se ni nayo ishobora kuba impamvu y'ibikomeza y'ibituma abantu barushaho kuba muri depression gukira kwanjye rero njyewe aho byaturutse naho ngaho ho naje kumenya ko muri njyewe niho ngomba niho hari ubushobozi cyangwa niho hari capacity yo kuba na managing ibazo binzungurutse ibyo ngibyo biza kumpesha amahoro ni gute rero wa managinze ibibazo kubera yuko wavuze ko capacity tugira mu managing ibibazo cyangwa se mu gukemura ibibazo ubuzima bwacu ubugingo bwacu burimo aricyo kituma birangira bitunaniye ku biprocessing kuko na computer iyo yahaye ibintu birenze capacity yayo processor bayiremanye iyo biyirenze ni handi igenda gake cyangwa se kagukora ugasanga irizimije cyangwa ibya bintu nibirangiye process donc ntibi process ntago birimo biprocessing ngo birangire biba byagera kuri finale nkuko byifuza wowe ni gute wabashije kumanaginga ibyo wanyuzemo runaka hanyuma kugeza ubitsinze kuko uyu munsi depression ni nyinshi pe gusa nk'ahani rubavu wageze ushobora no gusanga urebye abantu ku maso ukabona ko ntaye ariko ikigaruka n'umuntu mwaganira mujene kabisa ukumva yuko byarivanze wareba ibintu umuntu avuga kuri social media ugahita ubona ko afite ikibazo wareba ibintu umuntu akora ukavuga afite ikibazo uko byagenda kose wareba uburyo umuntu yiyandarika akora ubusambanyi umubiri wawe ushobora mu bintu byose ukabona ko afite ikibazo wowe ni gute wabimanaginze
hariya rero ni gute wabivumbuye kwanze ni gute nabivumbuye hariya ndaza kuvuga wenda igisubizo sinzi ko bose bashobora kucyakira kimwe ariko njye buri nakijijwe no kumenya ukuri kumenya imana nanone handi nakubyiye ko natinze ndimo ndasenga ni naho ngaho buri nakiriyo nakundaga gusoma cyane none nza gusanga mu byukuri bya bindi byari bindemereye Ni gute wabimenye ni gute wabivumbuye ni gute donc umuntu yanamenya ko ibihe ari gucamo cyangwa byamushikiye ku buzima bwe ari depression yego yamugezeho wowe ni gute wabimenye nkuko ubundi nge nakubwiye nge nabimenye nyuma nuvuga ngo nge ibyo nari mbayemo wenda reka mfate reka mvuge nge nibijyanye n'urugo ibijyanye n'urugo ariko bikaziramo n'ubuzima bw'imibereho nageze ahantu numva ndushye aho n'intekerezo wundi mu busanze ndumo mama mu rugo ureberera abana kabisa wa mama mu rugo kabisa byageze aho ngaho sabe nkajyananirwa no kuba napanga nkavuga ati ninjoro turarya iki saa sita turarya iki urabona ko iyo ari inshingano z'aba mama babamo kenshi aho ngaho biranana numva ngeze kuri top kabisa aho nanani aho ugeraho ibintu byibroko kumva nta mwanzuro uri bufata wari wose biri bloka mita navuga ati aha ngaha biransaba ko rwose nje ahantu nkaruhuka ntiyagira umuntu mbaza ikintu numvaga nagenda nk'abantu umuntu atambaza ikintu kubyo nahise mfata n'umwanzuro rwose njya mu kava kanseho gatoya nabyo ngo hari ukuntu bifasha cyane sawa umuvandimwe ndambye ati ndashaka kuruhuka njyana n'abana ndaruhuka mara ikintu cy'ameza abiri uruhuka utekereza bishya nkaryama nta kintu umuntu ambaza ngo gahunda nimeze gutye gahunda imeze gutya hariya nahakuye imbaraga cyane ariko hamwe na kwa gusoma nakubwiraga niho naje guhishurirwa Kristo nge rero maze kuhishurirwa Kristo sanga za ntambara zose narwanaga muri nge no kuvuga ngo icya mbere ikintu cya mbere nasanze gitera depression sabe ni mu buryo turebamo ibintu imirebere yacu buryo tubonamo ibintu kuko iteka ryose tuvuge natanze urugero rwo mu rugo iteka ryose iyo umuntu we areba ibibazo afite ntareba ko we hari niko safite abirebera kuri mugenzi we ntago kuri mugenzi we namwitwayeho ne namwitwayeho urumva ubwo rero aho njyewe niho imirebere yanjye yahindukiye maze kumenya Kristo hazamo no kubabarira ubundi niyo etape ya mbere navuga ngo kuko mu guhishurirwa Kristo ubundi usobanukirwa nawe uburyo wababariwe cyangwa se kwa kundi turwa n'intambara y'umunsi kunde kugira ngo umuntu akiranuke bitewe n'ibyo uri gukora naje guhishurirwa urukundo twakunzwe imbabazi nagiriwe mbona ko burya nkiranutse binyuze mu cyo Yesu yakoze icyo cya mbere nuvuga ngo hariho urugendo rwo kuvuga ngo hari ibibazo uri kunyuramo umuntu ugomba kwihanganira kandi marge kumwihanganuka nakiranuka ugasanga ibyo biri ntibiri kuvamo ugoronza kwakira gukiranuka kwanza meshwa na Kristo icyo cyampaye amahoro sabe kubona numva ko ndumukiranutse iyo umuntu afite ibibazo ashobora kubyitiranya na depression kandi itaranagerwaho akumva ko bavumbwiye ko abantu bagira ibibazo bakagira depression kandi bamaze kwiyakira mu mutwe wa kwageza depression ushobora no guhita usara hakiri kare nta kibazo uragira mwebwe wowe ku giti cyawe ni ryari wavuze uti ariko ibi bintu ntabwo ari depression ni ibiki wabonaga bimenyetso wabonaga muri wowe cyangwa wabonaga kuri wowe uretse icyo cyo kutabasha gufata imyanzuro mu rugo guteka suku n'utundi tuntu dutandukanye umuntu yagombye kuba akora umuntu ari normal udafite ikibazo wowe ni ibiki byabikweretse nibyo nakubwiye ngo njyewe mbirimo muri ibyo bihe ntago mu byukuri namenye ko yariyo depression nyuma ahubwo maze kuvamo nibwo abantu bagiye bavuga nibwo nagiye numva ibiganiro nkajya numva bavuga ibimenyetso biranga umuntu afite depression harimo wa umubabaro mwinshi cyane aho uba wumva nta muntu wakumva ahubwo uba wumva uri nko ku isi yawe wenyine kandi nta n'umuntu wundi ushobora kuba ubabaye nkawe
noneho uka ukumva ntawe wanabwira reka nkwereke ukumva nawe wanabwira nkako kanuvuze uziko hari ijoro rimwe ubundi ababyeyi banjye bari baratashye mbere ariko uziko hari ijoro rimwe naraye nicaye nibuka mama ndavuga ati ibintu ndi kunyuramo niwe wenyine umuntu ashobora kuganiriza akabasha kunyumva mita numva mbabaye mama ndamubabaye kabisa ndamubabaye kugezaho natekeje ndavuga mana yange umuntu ugifite nyina nubwo akabara gakecuru kameze gute ni ikintu cy'agaciro cyane nduvuga ngo nageze hano numvaga ko ibintu ndi kunyuramo nta wundi muntu nabasha kubibyira usibye mama kanyumva ariko harimo umubabaro sabe haba harimo umubabaro defasoke ngiye ikintu cy'ambere naje kwisangaho mu byukuri aya naho navuze ati ahangaho umuntu ashobora no kucanganyikirwa umuntu ababloke akanirwa gutekereza ukaba donc ukaba nk'igishushu ngukuntu yego ukaba nk'igishushu ngukuntu kumanaje nka kugahinda rero kuko wavuze ikintu cyo kumanajinga ibibazo yego capacity y'ibyo ingano y'ibyo bibazo kuka managing aka managenze gute kuburyo abana bawe katari bo bagereho ya abari raundi yawe cyangwa bakwegereka katari bo bagereho mu kazi bitari bupfe cyangwa se byanapfukagira uburyo bimanajinga ni gute wahanganya nako agahinda karahari no modukurikira ugafite arimo na udafite umuntu abwira nawe watangiye kubona ibimenyetso neza ko ikibazo afite nta wundi muntu uzakirangiza uretse we wenyine cyangwa se bikazarangizwa nuko asimbutse etage mateka gahinduka hari umuntu ubigeza aho hanavuga atari ko atangiye no kubigereza avuga ati nabigenza nte umuntu afate arimo arapanga uburyo ubuzima bwe yaburangiza yego kandi yakumva ukuntu wabigenje agafata umwanzuro mwiza akabicyaremwe gihe ukuntu nabigenje rero ngewe nyuma yo kumenya uko kuri natangiye kwiga noneho nsanga ko ibiri kunyica nibyo byamirire nakubye ngo muri twebwe hari ingingo zitigeze zitozwa ntangira kwitoza noneho muri njyewe nyuma yo kubabarira ariko nyuma yo kubabarira nuko nanjye nakiriye ko nababariwe ntangira noneho kwitoza ubwanjye kumenya ko ibisubizo biri muri njyewe cyangwa kumanajinga imbaraga zizamesha kubaho mu mahoro ziri muri njyewe kandi ariko atari muri njyewe nkaho ndi kuzishakamo ariko akuri namenye Kristo ko amahoro mu byukuri ari muri njyewe ibyishimo biri muri sibyo nshaka ntago nifuza ko umugabo akora ikintu kugira ngo nezerwe oya amahoro ni imbuto y'umwuka indimo ibyishimo ni imbuto y'umwuka indimo ayo namakuru namenye yuko ni ibintu bindimo ni we wabyibwiye ubwawe ku giti cyawe ni ijambo ry'Imana ribimbwira wafashe Bible urasoma nyagasane kuyoboyeho byaje gute yego narindi mu gahunda y'amasengesho mu cyumba hari bibiliya nari mfite y'igifaransa ntasomaga ubundi nari mfite y'ikinyarwanda isanzwe iyo ngiyo nasomyemo niyo nakiriyemo guhishurirwa ibijyanye mu by'ukuri no guhishurirwa Kristo sanga noneho ubundi ureka nkwereke sabe iyo umuntu muri we adafite conscience y'ikiza n'ikibi arakira ni na mpamvu nakubwiye ngo wenda mu kijyanye n'amadini inyigisho zitangwa nazo zonyine ni isoko ishobora gutera depression kubera iki kubera ko inyigisho zitangwa iteka ryose ziba ari ziza kuzana umuntu conscience y'ikiza n'ikibi ariko iyo muri wowe uhishuriwe kuko ubundi kuza kwa Kristo ni aza kutuzanira conscience yo kugira icyiza muri twebwe iyo ufite conscience y'icyiza utangira kugira amahoro pe kandi amahoro yiteka kuko iyo ufite conscience y'icyiza nta no gutekereza ikibi ku bantu iyo gutekereza ikibi ku muntu kidahari none ukamenya ko ayo mahoro ari muri wowe ukamenya ko ibyo byishimo biri muri wowe ntago ujya kubishakira kuko dore ikintu umuntu abarwana nacyo ubuvuga ati kanaka nahinduka nibyo bizampesha amahoro ukavuga ati iyi situation y'ubukene ndi kunyuramo mbonye amafaranga ibi byose byahita birangira ariko hari abantu bafite amafaranga sabe kandi batari gusinzira hari abantu bafite ibintu baba bakeneye wenda nta na bezo afite y'ibijyanye n'ibifatika ariko nta mahoro afite uko kuri rero namenye kwa mbere
kumpesha kwanza kugira conscience y'ikiza gusa muri njyewe aho niho haturutse amahoro nubwawe wabyiyoboyeho navuga ngo niko mwuka wera niwe wakuyoboye yego none se nta muntu wanyigishije uvuge ngo nabikuye kuri kanaka oya ndi gusoma kubera ko muri uko gusoma niho naje guhura nuko nibyo nge nari mfite nk'imyizerere nk'ibyo nari mfite nko kumenya nari mfite kwari gutandukanye n'ukuri none se umuntu urimo arakureba none ahangaha nawe uri mufite ikintu kimuremereye ku mutima we aragifite we akizi wenyine akenshi bene ako gahinda ngo ntabwo kavugwa umuntu aba gafite wenyine nta wundi muntu ashobora kuba yakabwira cyangwa yakaganiriza kandi nawe akaba akeneye umuti wamubwira ko yakora iki afite agahinda araremerewe yego kandi yumvise ko nabaha agahinda wagize ari kuragatsinda yego ugatsindisha kumenya ukuri ariko kumenya Yesu cyangwa Yesu yego yabigenza ate ikintu cyambere nabanze akure amaso ku bintu byose oya si no kubantu gusa ku bintu byose kuko imibabaro y'abantu iratandukanye harubabaye ababajwe wenda no kubera ko bishingiye ku bantu harubabajwe bitewe n'icyo akennye kidahuriye wenda n'umuntu harubabaje ibibabaza abantu benshi ariko nabanze akure kumenya ngo ikishobora kumuzana gutekana muri we no kugira amahoro cyangwa iyo depression kuvaho ko kizaturuka muri bya bindi ategereje kubona aho ngaho nabanze ahakura amaso noneho muri we sabereka nkubyire n'umuntu utazi Kristo buriya Imana turemanye ubutware muri twe muri we abanze menya ko arimo honyine harimo harimo muri we harimo imbaraga cyangwa se harimo ya capacity twatangire kuvugaho ko ashobora donc birasaba guhindura imirebere ubundi njya mvuga hariya niho nakiriye nubwo ngo birasaba uburyo arema ibintu muri aka kanya ariho hari ndi kuvuga ngo mubategereje ko bihinduka mbo bamuzungurutse mu byo akennye aho nahakura amaso noneho amaso ayahindukirize muri we imbere muri we imbere muri we imbere rero abantu bagira gahinda baba badashaka no kugatekerezaho akumva afite gahinda yashaka kugatekereza agahita yigira kunywa inzoga cyangwa se agahita yigira gukora ibindi bintu bibi bituma yibagirwa bya bibazo yararimo ariko byashira bikongera bikagaruka urimo nangura uti ihindukiza amaso urebe mu buzima bwawe imbere ubone igisubizo muri wowe kandi hari n'umuntu ufite ubwoba kuvuga ati amateka yanjye sinkeneye no kongera kuyatekereza ikibazo nagize bikomere nagize hari umuntu urakomerekejwe ku buryo niyibuka icyo gikomere no kwihora ashobora kwiyahura akavuga ati ibiriya narabishyinguye n'agahinda kanjye akajya ahora blaming situation blaming buri kintu cyose kugeza igihe agahinda kazamwicira utihindukira rero muri wowe utekereza kuri utwo duhinda dutandukanye nagiye nganira n'abapsikologi bavuga ko hari agahinda umuntu agira kumva adashaka no kugatekereza akakabika oya sindi kuva kwitekerezaho reka mvuge aka kantu sabe wenda sinzi nimba ujya usoma bibiliya buriya mu ijambo ry'Imana cyangwa histoire y'abantu n'Imana nuko Imana itakureba wowe nka sabe no kuvuga ngo ntago Imana yigeze ibaho mu mibanire nayo n'abantu ikureba wowe nka sabe ahubwo yagiye fata umuntu umwe tuvuge Adamu wa mbere ikamureberamo abantu bose ariho handi ijambo ry'Imana itubwira ngo umwe yaraguye bose bagira gute baragwa baboneka nk'abanyabyaha noneho kuza kwa Kristo ijambo ry'Imana rikavuga ngo nawe yazanye gukiranuka noneho hakavuga mu ijambo nyaravuga ngo Yesu nawe yarapfuye abantu bose barapfa sabe arangije azutse n'abantu bose barazuka njye ufite uko kumenya niko kwankijije muri uko kuzuka twebwe mu kuzurwana nawe twahinduwe bashya ni ukuvuga ngo muri njye cyacyaha nabarwagaho uburyo Imana yambonaga reka wenda ntange nk'urugero tuvuge uyu munsi uziko hari umuntu ushobora kuba ahangakishijwe nuko aziko ibyo yakoze amabi yakoze ari ibintu bitari byo kubabarirwa ageza n'umbese akumva ari mubi icyo wonyine amaso akagira nta kindi gisigaye icyo cyonyine kikamuhungabanya ariko kandi noneho wakubitiraho n'inyigisho ashobora kwigishwa koko akamugira ati wowe wakoze n'ibindi uruno kurimbuka ariko ijambo ry'Imana rikaza rikakubwira ngo Imana ubu ngubu muri Yesu Kristo
nta muntu ikibaraho nk'umunyabyaha nta muntu ikibaraho ibyaha ayo makuru ziko hari umuntu wayabyira agahita atekana muri we kuba byonyine ashobora kugira conscience yo kumenya ngo nta cyaha imana ikubaraho kandi we mu maso we mu buryo yireba arimo arireba nk'umunyabyaha cyangwa areba nk'umuntu mubi ruharwa ariko akagira iyo conscience cyangwa akagira iyo makuru yo kwimenya ngo imana burya ntago ikubona nk'umunyabyaha urakiranuka icyo cyambere cyonyine iyo umaze kukimenya ubwawe udafite icyo wiciraho urubanza kikuzanira amahoro none nyina ntikikunazana amahoro gusa niyo umenye ko nabandi burya imana itabacira urubanza ibyo nabyo byonyine bituma na utarubacira bituma utanabajije buriya uziko n'intambara nyinshi turwana nk'izo ngizo tuvuge zo mu miryango nuko tuba turi kujije abandi nuko tuba tubona ububi bw'abandi ariko iyo ugize regare yindi itandukanye na ya yindi y'ukuntu warebagamo ibintu aho ngaho njyewe niho nakiriye gukira ariko nyine tubabazwa n'abantu kandi nibo badukomeretse kandi abo ngabo tuba turi kumwe nabo kandi nibo badutera depression burya nta muntu witera depression ba yego ntawe aha depression tuyiterwa n'abantu ibyo tubona ibyo twabonye byatubaye yego kandi biterwa n'ibyo tubona nyine isi turimo duteretsemo n'ibi dutera yego kandi ntabwo byoroshye ko umuntu yakira ibyo bintu bigihari wakubabaje n'urugero hari umuntu ufite umugabo cyangwa umugore wamubabaje bakibana depression izakirite ufite nyina wamubabaje bakiri kumwe izakirite umuvandimwe wamubabaje etc ubwo ibyo ngibyo bishira gute kandi iki cyakubabaje kigihari ntubona rero iyo wamaze kugira uko guhishurirwa nuko umenya ko buryo uriya nawe ibyo yakoraga ibiriya yakoraga bituruka nawe mu kutamenya ni ukuvuga ngo ni nkaho umufata reka mvuge gutya sabe ufite umurwayi umurwayi ari mu bitaro wagenda duwandana umuvandimwe wawe ararwaye ari mu bitaro arwaye indwara runaka hari umuntu w'umurwayi urwaye muri ubu buryo bw'umubiri ujye ubona abe bamwinuba bakavuga ati ariko kuki arwaye yavuye muri buriya buriri yakize rero ikintu kimwe ahanga muri kwa guhishurirwa navuze Kristo naje kumenya ko abantu barwara mu buryo bwo mu mwuka sabe buriya tugizwe n'ubugingo tugizwe n'uyu mubiri inyuma tubona tukagirwa n'ubugingo tukagirwa n'umwuka mu mwuka w'abantu iyo umuntu arwaye mu buryo bwo mu mwuka nibwo aproduza biriya byose turimo turavuga nibwo ushaka gusanga umuntu abaho muri sosiyete akomeretsa abandi adafite icyo yitayeho iyo wagize ro kwa guhishurirwa kwa Kristo uhita umenya umuntu urwaye mu buryo bwo mu mwuka none yakondana si wamushyiragaho kwa kundi wamubonaga ko wenda yanaguhemukiye bikavamo no kumugirira imbabazi iyo havuyemo no kumugirira imbabazi birakorohera mu buryo bwo kubana nawe kubera ko mu by'ukuri nibyo nakubwiye ngo rega wowe ubwawe utaratangira kwireba neza nta nubwo wareba abandi neza jijima burya nubona umuntu ari no kunanirwa kubana n'abandi muri sosiyete hariyo no gukomeretsa umenye ngo nawe ubwe ntabwo aba yanibabariye ubundi arabanza wenyine akireba nabi rero ni handi navuze ngo imirebere y'umuntu iyo yahindutse ikibazo umuntu afite muri we ni kijyanye n'uburyo arimo ararebamo ibintu ni kijyanye uburyo arimo arainterpretamo ibintu wibwira ngo uyu mubabaro mfite ni kubera kanaka ahindutse nakira hoya ahubwo muri wowe icyo nicyo ndi kubyira umuntu ushobora kuba ababaye muri aka kanya ikintu ushobora kumubwira nuko muri we harimo amahoro ku bwa Kristo ariko kandi ntibisaba kandi ikindi kintu wenda cyagiye cyica ibintu sabe nuko twagiye dufata buriya bibiliya nk'igitabo cy'abanyedini ariko buriya njye bibiliya ni nka kwa kundi umuntu akora ikintu agashyiraho katalogi ibintu kintu kizakoreshwa bibiliya ni igitabo buri muntu wese yakagombye no gusoma nubwo bitavuga ngo urajya gusenga cyangwa uragira gute kuko harimo ubuzima kabisa hari ingano y'ibimenyetso cyangwa se y'ibibazo umuntu aba yagiye anyuramo umubiri we cyangwa se ubugingo bwe bunanirwa kwakira bigahinduka depression ariko ha handi nyine umuntu atangira gukora urugendo rwo kuba yayikira wamaze igihe kingana iki wowe uri mu bibazo runaka byatumye igihe kigera ukavuga ariko aho bigeze ndarwaye aho bigeze nkeneye guhinduka nkeneye kuba icyarimwe gishya ukifuza no kuzasangiza abantu iri somo wabimaze mu gihe kingana iki ngereka nkwereke no kuvuga ngo tugendeye aho ngaho navuga ngo nahera n'igihe wenda aho tuvuka mu miryango aho ngaho honyine
navuga ngo hari ibyo twakuriyemo byatuzaniye gukomereka. Ibyo ngibyo bigatuma unakuruvuga ati njye no mu buzima sinzashaka bitewe n'ibikomere wahuye nabyo. Noneho uri kumva aho wakuriye ariko ukagenda warakomeretse deja. Unagambire ngo sinzakora sinzanashaka. Ariko nyine kuguha ubuzima ukisanga washatse. None ugasanga na bya bindi wanatinyaga uvuga ati sinzashaka ukagenda ugahura nabyo. Aho rero wamara guhura nabyo navuga ngo byafashe imyaka dufate nk'imyaka 8 byiyegeranya urumva ariko ariko kwa kundi uvuga ngo hari icyizere uvuga ati wenda birahinduka wenda ejo bizahinduka ariko niko ndi kujya mu mana cyane ndi gusoma cyane ukavuga ati hari ejo bizahinduka kugeza igihe nasomeye iriya bibiliya nakubwiye nkahishurirwamo Kristo ariko hari hashize kabisa hafi nk'imyaka 8 ariko umenye ngo nihandi nari nageze muri desespoir hahandi nari ngeza no kuvuga ngo n'Imana ishobora kubitabaho ngo niki cyagufashaga icyo gihe mu bihe byawe by'icyo gihe cy'umwijima niki cyagufashaga ku kumva icyo kiri bw'injoying ari cyo kiri bukuryohera cyo gusenga urabona muri iyo gihe bikimeze nabi icyagufashaga kubibamo icyamfasha kwemo nibyo ndi kuvuga muri iyo bihe bibi nibyo ndi kuvuga urabona kuri yakuntu abantu bajya kuba bafasha nyine kubera izo za depression bakavuga cyangwa hari nigiye mwakirana abantu ngo bakavuga kugira ngo baruhuke njyewe ibihe nagiye ngira byo gusenga uziko umurimo wanjye wabaga ari kuguma mu cyumba ndi gusenga pano kujya musengera mu cyumba cyane kuri yakuntu uko gusenga ni ibintu byagiye bimfasha cyane ariko no gusoma cyane byagiye bimfasha nuvuga ngo igihe cyose numvaga mbuze equilibre muri njyewe kuko uziko depression ni igihe wicara gutyo ukategereza ikintu amarira akaza nta kindi kintu kibaye ehe nta kindi kintu kibaye ariko ukategereza nkaho hangana kubyo ukategereza urugendo rw'ubuzima bayemo ukageruka ukabona nturi n'ikintu ufite kumvura rushye ukumva nturi n'ikintu ukabona ukabona gusuri kurira urumva aho ngaho rero ikintu cyagiye kimfasha cyane gusoma bibiliya gusenga byagiye bimfasha cyane yego mu byo twagiye dukora wenda ku Isimbi TV bigatuma ufata umwanzuro wo kuvuga uti nange reka nzagire nibura ga contribution ntanga kuri societe ni ibiki shingiye ukuntu kuko societe byabaye bibi cyane kurusha uko byari bimeze hambere ngira ngo n'imbuga nkoranyambaga zarabyongereye uburyo communication sigaye imeze umuntu agukomeretsa mutari kumwe pegwe komereka umuntu asigaye avuga mugenzi wawe cyangwa undi muntu uzukumvura wabaye byumwe byose rero rugenda byegeranye bikazabyara gahinda gakabije ngira ngo nibyo bibyara depression niki cyatumye wowe ugira uwo mutima wo kuvuga uti reka nanjye ngire icyo mbasangiza mu byo nanyuzemo cyangwa mu byo namenye icyatumye ngira uwo mutima cya mbere ni abantu ugenda wakira hari abantu ugenda wakira mu by'ukuri bajya bafasha abantu ugakora nubwo agakora ikiganiro ukagikurikira ukumva koko wizi ukavuga se uyu muntu se juste ikiganiro atanze kandi umuntu cyumvise mwiheraho nanjye ngenye n'ubwanjye nkavuga vraiment kimpaye hari ukujijuka kinyongereye none ugasanga te na wongeye wakiriye undi ariko wakiriye undi ufite umubabaro pe uvuga ukabona agahinda doke ugahita ubona wenda ari muri cya gihe wanyuzemo none ukavuga tese nimba uyu muntu aza agakora ikiganiro juste mu gihe cy'isaha igihe kingana gute ukumva wowe ubwawe urungutse purkwapa ntashobora ngewe gutanga support yanjye cyangwa se kuvuga nanjye uko kuntu nakize kuki hari igihe hashoboka ko ari umuntu bishobora gufasha ni muri ubwo buryo ariko usibye n'ibyo ngibyo izo mfite umutwaro kuko singiye kukubeshya sabe iyo umuntu yakize ikintu wumva wanacyamamaza nge sinzibagirwa naho maze kugira iryo hishurirwa numvaga nasokana hanze abantu bose nkababyira urumva rero ako icyo kintu kirari n'ubundi mu mutima wanjye nubwo bitaragira umurongo ariko kirari mu mutima wanjye yuko rwose
na kenshi niyo nganire n'umuntu ugashyiramo turaganira kabisa nimba ruko utamerewe neza hakabaho ko nguko mu buryo bwo kumufasha no kugira ntagiye cyageze nihe byageze ukavuga uti ndumva birenze ndumva biteye ubwoba ndumva ibi bintu byanjye ari ibintu biremereye ubuzima bwanjye kurusha uko mbitekereza niho hariya nakubyiye ngo nafashe konje cyageze ufata konje nafa ufite ngiye unageza uze n'inshuti wazibwiraga cyane abantu rega bagira ibibazo icyo giye se uravuga bati sinkeneye ko nabantu babimenya mu magambo makeya no mu busanzwe nta magambo menshi nabaga mfite nagiraga nta n'inshuti nyinshi nagiraga byari byanjye ni nge wabyisangizaga ngewe ubwanjye nta muntu wundi nigeraga mbigana nakubyiye ati byageza mvuga ati yabaye mama yarahari niwe nabibyira nuvuga ngo nta muntu numwe nabiganirizaga ninjye wari ubifite reka nkwereke urabona hari hano ni mukuru wanjye nahamagaye ndambira ngo ndashaka kuruhuka wamfasha nkaza n'abana ayo mezi nahamaze ntago yigeze amenya ntiyana kubaza tese oya ntago yigeze ko ntago yarazi ikinzanye byo ngiye ninjye wari urushye muri nge ntago yigeze amenya icyanzanye ngo ni kiki ni giki naraje gusa ndaruka arabimfashamo cyane akajyana abana akabasohora mbona umwanya kabisa wo kuruhuka umenye ko icyo kintu uzi ko yakinkoreye nkumva ankoreye ikintu gitangaje cyane nshaka impano ndamwereza ntiyamenya ngo ni impano muhaye ni iyiki warabimenyera aha ngaha se yego nanga agiye kubimenya ukora ikiruhuko cyo kwivura ntiwamubwira uti ntiyamenya none se kuki utegeze utera intambwe ngo ubwire umuntu umwe mu nkora mutima zawe agahinda kawe kuvuga nabwo ko ari umwanzuro wa mbere wo gukira kuvuga nawe no mwanzuro wa mbere yo gukira ariko nanomenye ngo ibyo buri ku facing tuvuge ngewe dufata urugendo navuze ngo ni mu rugo sibyo ubuvuga ati ni mvuga ibi ngende ku facing nda expose wenda n'ubuzima bwundi bwa mugenzi wanje kandi ugomba nanone nawe kumugira gute kumuhisha nago ari kumuhisha ni birase nabyita ngo no guhishira oya nabwo ari guhishira no kumubanira no kumubanira wenyine hari umuntu agira we mu buzima utibenda rumvaga mama hari nabimubwira hari umuntu agira we nkora umuntu agira we nkora mutima mudamu se inshuti se wo mwiganye pasteli padiri umuntu nyine wumva wabuhokera kubera yuko ibintu twibikamo nibyo bituma benshi tugira ibyo bibazo bya depression yego bikaza ari kamwe tubiri dutatu tukabicumi bikabijana ukagira igihe kujya utangira kugenda mu muhanda uvuga wenyine kurivura ukagenda wivugisha mu murima ugahinga uganiriza isuka ukaba uri umuntu nyine uhora wimyoza nta cyabaye uhorurira nta cyabaye njye se negeze ngira uwo muntu wo kubibyira ariko uhora gurakaye nceketse uhora gucecetse nahoraga nceketse kandi abantu bakabyita kwitonda kwitonda urakoze ako kantu kwitonda abantu baga bazikwitonda ya kumbi warashize narashizemo imbere uziko nyuma yo kumenya Kristo maze guhishurwa Kristo nibwo natangiye nk'ubu ngubu no kuba twaganira uziko araho ngaho byaturutse no guseka ubu ngubu nsigaye ntera blag naho ngaho byaturutse ubu ngubu nshobora no guhagara no mwiteraniro by'abantu birenze n'igihumbi nkigisha naho ngaho byaturutse abantu rero twisobanukirwe ngira ngo nicyo gikomeye nge mvanyemo umuntu yisobanukirwe ukurikirane ukurikira icyo umutima nama wawe kuyoboyeho guhindura imirebere y'uburyo tubona mwe ibintu yes abenshi rega byatunaniye ufite umugore yakunaniye ufite umugabo yakunaniye nta kibazo umwana wawe yakunaniye yego nta kibazo arakunaniye ariko wikwibwira ko guhinduka kwe aribyo bizana gutekana muri wowe ako kantu gutekana muri wowe bikurimo amahoro akurimo ariko yakubujije amahoro nawe ubwo suragira amahoro gute umuntu akubujije amahoro hari kandi azakene bakakene bikomeje reka nkwe ni uwo muvukana ni mama ni papa ni umugore ni umugabo yego kandi ubana nawe yego abandi burya bava mu buzima bwawe ariko abo ngabo kuva mu buzima bwawe ni intambara reka nkwereke rero waruzi ko nakubye ngo mu buryo imana twebwe yaturemye yaturemanye ubutware sabe twatangiye tuvuga ngo kubera ko abantu batigeze batozwa uburyo ingingo zabo zikora hari abo zikoresha amabi kuko badafite kontrole kuri zo
nuvuga ngo ikintu cyose iyo cyakugenze kigufiteho control kirakwica nuvuga ngo nubwo abubanye n'umuntu mubi ukabona ufite umubambaro ugize gute umenye ngo umuntu niyo ugufiteho control ariko yuzu wuriwe yuzi capacity zikurimo iyuzi ubwo butware bukurimo wowe ufata control kuri uwo nguwo ukamuyobora kandi aguteza ibibazo oya nta nibyo uno kuvuga ngo wundi ni ube witeza ibibazo sabe ufate iyo mirebere niyo ndi kuvuga hari ukuntu tujya tureba mu ibintu tukabicurika kubera ko natwe muri twebwe harimo egoisme harimo kwikunda buriya reka nkubaze dufata urugero rwo mu rugo ndafata cyane urugero rwo mu rugo kuko njye kuri njye nuko kumenya imana naho ngaho kabisa byaturutse tuvugubanye n'umugabo umugabo n'umusinzi arara hanze mu gasozi cyangwa n'umugore nawe n'umusinzi cyangwa umugore nawe n'umusinzi arara hanze mu gasozi mu byukuri we ubwo buzima abayemo urabona afitamo amahita meza ku buzima bwe we kuri we harije ababona ari meza wanabimubwira ntabyumva kwamara umwaka umwe 2 3 4 5 kibimubwira bivuze ngo yahisemo yabitekerejeho ariko wowe biragenda bikakuremerera umutima wawe waraboze ni nabyo bigutera kugahinda kose yego urumva umwanzuro wa mbere se atari uko wihungira ukirukanka ukamusiga bo guhunga ukamusiga ni mu gihe nubundi muri wowe udafite izo mbaraga nabyo nta wabigayira umuntu ariyo mahitamo mu gihe avuga ati muri njyewe sindi yumvamo izo mbaraga reka mbe nihungiye ntago umuntu yajija umuntu ariko mu byukuri ngiye kena ikintu nashaka kuvuga nuko ukuntu twaremwe sabe muri twebwe dufitemo capacity twifitemo ubushobozi bwo kuba twamanaginga ibibazo bituzungurutse aho kugira ngo abari ibyo bikuganza bikwice wowe ukabimetriza ukabifataho control okay ya reka dusoze rero dusoreze ku kintu nkunda kubaza abantu wabonye byinshi mu buzima bwawe wageze no kugira gahindura karwara ariko uza kukavamo kubera imana nicyo ubuzima bwakwigishije dore ikintu ubuzima bwanyigishije kutagendera mu kigare nimvuga kutagendera mu kigare nubyumve kwa kundi kuvuga ngo ngufite abantu babashuti ugenderamo kuriye ahubwo kutagendera mu kigare nukwemera ikintu nko gufa kucyemera gusa buhumye ikintu nize muri ubuzima icyo nzi icyumbwiye kigahura n'ukuri mfite cyangwa se conscience yanjye nkamenya ukuri kwacyo icyo ngicyo nicyo nemera ariko ntago nemera ikintu ubumye kubera iki mvuza ku kantu akuko navuga ngo byinshi cyane usanga byishe abantu no muri uko kugira depression ibyinshi cyane ni ibintu abantu bizeye cyangwa bafite ho imyemerere bidahura n'ukuri ukuri kuri muri bo cyangwa kuri kukuri ukuri kwa na societe tuguhari umuntu utakagendera mu kigira kwera ko abantu benshi babyumva uko nguko na wakumva ko ariko bimeze nibamenye ukuri kuzaba batura reka dusoze benshi bafite icyo kibazo cya depression cy'agahinda gakabije ariko aduhaye inzira imwe yo kugakira ni contribution ikomeye akoze reka ngushimire kandi nyagasana akomeza kuyobore kugirire neza mu buzima murimo ntuzongere kubabara ukundi oya byararangiye harya ntawe ukajya akagaruka ariko ushobora kwibeshya akagaruka oya uzi impamvu se ukuri namenye ukuri kundimo ntago ntagishobora kuza kukivuga ngo kiraje cyongere kikagarure oya Imana ishimwe imirebere yanjye uburyo mbonamo ibintu byamaze gushyiraho umusingi ku buryo iteka ryose iyo nganiriye n'umuntu iyo muye n'ikibazo iyo situation ihari ni ngomba kusha ku buryo nyima najinga kandi kanwenda turi kurangiza sabe reka mvuge ngo mu bijyanye n'ubu buzima ikindi kintu abantu bagomba kumenya nuko bya bindi twebwe twita bibi duhura nabyo mu byukuri na bya bindi twita ibyiza imvange zabyo ni gisozi nibyo bigira ubuzima bw'ubu nibyo bigira bitanga ubwiza bw'ubuzima nimba ariko navuga kuko iyo udahuye hari ukuntu bavuga ngo iyo udahuye n'ibibazo iyo uhuye n'ikibazo nibwo ubundi wisobanukirwa imbaraga zikurimo
nibwo wisobanukirwa wowe ubwawe uwuriwe n'icyo ushobora gukora biradukuza rero ntago bitwika ibibazo okay ego wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi umusanzu utanzura komeye nawe nyagasana komeza agwiza imigisha iwawe bizagende neza kandi uzakomeza ufashe umuryango nyarwanda wakoze cyane urakoze nawe sabe.